Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo ngibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho ujye ubonera amakuru ku gihe cyangwa se ibiganiro ku gihe igihe tubikugerezaho. Si ibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amena, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza kandi nanone. Hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi ku byo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akwihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, abakozi Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugaseka, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda nabyo bisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero kandi Imana ibagirire neza, ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Iyi Imana ikinze nta muntu ukingura. Iyo ikinguye kandi urugera rujyana kugira ngo hatazagira n'umwanzi ugaruka akarushyiraho. Reka ngusubiriremo aka kantu. Iyi Imana ikinze mwene wanyu uri mu mwanya runaka ntashobora kunyeganyeza urugo. Wowe uvuga ngo noneho ndapfuye, wowe uvuga ngo noneho birarangiye, wowe uvuga ngo noneho amateka yanjye ararangiye. Imana irakumanukiye muri icyo gitanda urimo, aho hantu wicaye. Imana irakumanukiye, imbaraga z'Imana zirakumanukiye, Imana iragusuye, Imana iraje izanywe no guhindura amateka. Iravuze ngo niyo igira ikirema, kuraho ibindi wishingikirije. Hoya, iyo ndwara urwaye yakira, ayo maguru yakira, uwo mugongo wakira, iyo kanseri yakira, iyo diyabete yakira, ubwo bugumba bwarangira, iyo ndwara yo kuva yakira, ubwo buremba bwakira, iyo sima yakira. Nabaza ndagutabara. Hey, nabaza wabuzo watabaza, ibintu byaranze. Umva uko Imana ivuze, niyigira ikirema. Haleluya, turagushimiye Imana kuko imigambi yawe ni myiza kuri twe, kandi turagushimiye ko ibihe bisimburana iteka. Ejo hari ku wa mbere, uyu munsi ni ku wa kabiri, uyu munsi ni ku wa kabiri, ejo azaba ari ku wa gatatu. Ibihe birasimburana ariko wowe ntujye uhinduka. Turagushimiye rero ko uduhaye igihe cyo kwicara hano kuri iyi saha ya saa moya. Nkundira ntaba ari Pastor Xavier, ahubwo aba ari wowe ugaragara. Simfite icyo nabwira abantu, ariko uvugiye muri njye ugakorera muri njye, imirimo n'ibitangaza byakoreka, indwara zigakira, abantu bakabohoka, abantu bakabona ijambo rizima, ineza yawe ikagaragara. Tuguhaye umwanya kugira ngo uhagarare nanjye, bityo izina ryawe rishyirwe hejuru mu bagushaka n'abakwemera ndetse n'abatarakwemera bagiye kukwemera uyu mwanya. Urakoze ko utwemereye gukorana natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yeremiya 33 umurongo wa mbere ndetse umurongo wa kabiri n'uwa gatatu haravuze ngo, uku niko Uwiteka avuga, ari we ugira icyo akora, ari nawe ukirema akagikomeza. Uwiteka ni ryo zina rye. Aravuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. Aha, dusubiremo.
nahakubwiye ni Yeremiya ibice 33 murongo wa kabiri n'uwa gatatu. Haravuze ngo uku niko Uwiteka avuga, ari we ugira icyo akora, ari nawe ukirema akagikomeza. Uwiteka niryo zina rye. Aravuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. Nkundira nsubiremo nanone, iri jambo nibigukundira aho hantu uhasurinye washyire akarongo, kuko hariho ikintu Imana igiye gukora kubwira ijambo. Aravuze ngo uku niko Uwiteka avugana nawe muri iki gitondo, ari wugira icyo akora, ari nawe ukirema akagikomeza. Uwiteka niryo zina rye. Aravuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. Mani tugirire neza. Ntabaza, ntabwo ari kenshi mu bantu bakunze kwihererana n'Imana, abantu bakunze gusenga, abantu bakunze kumva imvugo y'Imana. Ubwo ndabwira abemera ko Imana ivuga, kuko hari n'abatabyemera bakubwira ngo Imana yavugaga kera, ukibaza niba yavugaga kera uyu munsi itakivuga. Bandi bakakubwira ngo Imana ivugira mu ijambo ryayo gusa, ngo muri Bibiliya gusa. Ibyo nabyo ndabyemera, ubu ni ubuhanuzi. Ariko Imana ivugira no mu kanwa k'abahanuzi. Iyavugiye muri Yeremiya uyu munsi iracyavuga, iyavugiye muri Eliya na Elisa uyu munsi iracyavuga, iyavugiye muri Mose uyu munsi iracyavuga, iyavugiye muri Hezekiya uyu munsi niyo ivugira mu kanwa ka Pastor Xavier, niyo ivugira mu kanwa k'uwo muhanuzi runaka, niyo ivugana nawe. Reka nkubwire, Imana yacu iravuga, irakora. Ikitugaragariza ko Imana ihari ni imirimo yose igenda ikora. Hari umuririmbyi umwe wuzuye umwuka araririmba, aravuga ngo babikura hehe, babivana hehe, abavuga ko Imana yaturetse. Babikura hehe, babivana hehe, abavuga ko Imana yawe yakuretse, abayivuga nabi bayibeshyera, nimubagire inama barekeraho. Iri muri twe ikibitubwira ni imirimo yose igenda ikora, abayivuga nabi bayibeshyera, nimubagire inama barekeraho. Imana iri muri we ikibikubwira ni imirimo yose igiye kugukorera. Imana rero iravuga, n'uyu munsi ndagira ngo nkwemerere ko ivugana na, n'uyu munsi ndagira ngo nkwemerere ko igiye gukora imirimo n'ibitanga. Uyu ni umugabo witwa Yeremiya, wahanuye mu gihe kitari kimworoheye, wahanuye mu gihe cyari kigoye, wahanuye ubuhanuzi bukomeye abantu benshi batashakaga kumva, ndetse n'umwami ubwe atashakaga kumva. Nawe ubwe ntiyashakaga kubwumva. Bikururira Yeremiya ibibazo, bimukururira ibyago, bimukururira intambara, bimukururira ibibazo, amagorwa, kubera ko yarari mu gihe nyine kigoye. Ariko iyi Imana tuvuga, ndagira ngo mbabwire ko itagikangwa n'ibigoye. Birashoboka ko waraye udasinziriye, nibyo koko. Birashoboka ko ufite ideni, nibyo koko. Birashoboka ko urwaye, nibyo koko.
birashoboka ko abana batari ku ishuri nibyo koko birashoboka ko ushonje nibyo koko birashoboka ko ubucuruzi ubona buri gupfa nibyo koko birashoboka ko wabenzwe nibyo koko birashoboka ko uyu muhungu yagusezereye nibyo koko birashoboka ko ababyeyi n'imiryango bakwanze nibyo rwose uri mu bantu bafite imiryango ikomeye ariko nawe ubwawe wabuzayo wacira nayo wamira kubera ko iyi miryango yaraguhindutse bakubwira ko uri injiji bakubwira ko uri igicucu hari wabakizwa aba imiryango ikabahinduka ubutunzi bwarashize baraguhinduka amafaranga ashize baraguhinduka umugabo mwatangiranye muhereye kuri zero yaraguhindutse umugore mwatangiranye muhereye kuri zero mwagizaho mugera uri mutekereza ko mugiye kubaka ubuzima araguhinduka ariko ndagira ngo nkubwire ko iyi Imana idahindurwa n'ibihe mfatira uwo muntu kubako ikiganza umubwire ngo humura niba ari umugabo wawe niba ari umugore wawe niba ari inshuti niba ari uwo muri kumwe muri bisi mubwire ngo humura ntabwo iyi Imana ihindurwa n'ibihe haleluya ntabwo Imana ihindurwa n'amagambo abantu bavuga ntabwo Imana ihindurwa n'uko muri banki byakomeye icyo Imana ivuze iragiherekeza hariho abantu babona ibintu bibi bikomeye bakumva n'ibyaha wakoze na Yeremiya niko batekerezaga ariko ndagira ngo nguhumurize nkubwire ko atari ibyaha oya ntabwo ari icyaha wakoze kuba uri muri ubwo buzima kuba uri aho ngaho kuba uri kwa muganga ntabwo ari ibyaha wakoze ahubwo hari igihe Imana ijya yemera ko bituje uyu ni Yeremiya rero wahanuye mu gihe kigoye agera ubwo ashyirwa mu nzu y'imbohe hano turiho dusomira ijambo Bibiliya iravuga ngo yari agikingiraniwe mu gikari cyo mu nzu y'imbohe muri iki gikari ni ahantu amazi yavaga mu mazu ya gereza yanyuraga muri icyo cyobo bari bashyizemo Yeremiya hanyuma iki cyobo amazi yari yaramaze gukama ariko hasigara misayo Yeremiya baramuboha amaboko bamumanurira muri cya cyobo amazi iyo myanda yose imugera munsi y'ijosi Yeremiya atangira kwibaza niba ari Imana yavuganye nawe Yeremiya atangira kwibaza ngo ko wambwiye ko ntazapfa none ko mpfuye hariho Yeremiya yigeze abwira Imana arayibwira ngo waranshutse nemera gushukika none reba ibimbayeho atangira kubaza Imana ngo kwambwiye ko ntazakorwa n'isoni niko nawe uri mu bazima atangira kuyibwira ngo none urabona ntamwaye naragukoreye Imana iramwumva mbwirira uwo muntu ngo humura Imana irakumva imiryango yaragutaye bavandimwe baragutaye ibibazo ni ibibazo wabuza yucira nayo wamira ariko umva jambo ryihumure Imana irakuzi Imana irakumva aho hantu uri Imana irakuzi mama humura Imana irakuzi abantu ntibakuzi barakwibagiwe ariko muri iki gitondo nzanye ijambo ryihumure rivuga ngo humura Imana irakuzi wavuze ngo amen ahantu yarakingiraniwe na umusura na muntu umugeraho yitegereza akabona urupfu amajwi amusanga amubwira ngo ibyawe birarangiye ijwi ry'Imana ryongorera riramusanga riramubwira ngo Yeremiya uku ni ku Uwiteka avuga haleluya uku ni ku Uwiteka avuga
haravuga ngo aracyatanga akazi, haravuga ngo aracyubaka ingo, haravuga ngo aracyababarira, haravuga ngo aracyakiza indwa, haravuga ngo aracyabohora, haravuga ngo aracyishyura amadeni, haravuga ngo aracyakora amakwe, haravuga ngo aracyahindura. Haleluya! Haravuze ngo aracyafite ibibanza, haravuze ngo aracyatanga umugisha, haravuze ngo aracyakingura imiryango, haravuze ngo aracyishyurira abana, haravuze ngo aracyari wa wundi umwe mwavuganye, umwe mwahuye, umwe mwabonaniye kuri wa musozi, umwe mwavuganye cyagiye, umwe wakubwiye ko azagukiza iyo ndwara, umwe wakubwiye ko azagukiza sida, niwe. Uku ni ku Uwiteka avuga, ntabwo ari Pastor Saviye. Uku ni ku Uwiteka avugana nawe muri iki gitondo, muri uwo mudugudu urimo, aho hantu wicaye, aho hantu uryamye, aho waraye udasinziriye. Uku ni ku Uwiteka avuga ngo kuri ibyo wibaza arabishoboye, ashoboye kukubahisha, ashoboye kugabura, ashoboye guhindura amateka, ashoboye gutanga ubucuruzi, ashoboye gukuraho igisuzuguriro, ashoboye guha abantu ubwenge, arashoboye. Aravuze ngo uku niko Uwiteka avuga, ari ugira ikirema kandi nyuma yo kukirema akagikomeza. Haleluya! Nyuma yo kukirema ntabwo akirekeraho, nyuma yo gutanga akazi ntabwo arekeraho, nyuma yo kwibuka ntabwo arekeraho. Aravugana nawe aya magambo ngo ntabaza ndagutabara. Iri ni ryo jambo nashakaga. Yeremiya ari aho ngaho nk'ahuri. Reka duhunge Yeremiya gatoya, tuze hano mu Rwanda, tuze aho ngaho iwanyu Burundi, tuze aho ngaho muri Congo, tuze aho ngaho uri muri Amerika, tuze aho ngaho uri i Burayi, tuze aho ngaho utwumva uri mu Bufaransa, tuze aho ngaho utwumva uri Tanzania, tuze aho ngaho utwumva uri aho ngaho uri abariho, tuze hano i Kigali, tuze aho ngaho Kimironko, reka abariho tuza. Yeremiya tumuhunge gatoya, tuze hano iwacu. Aho uyu mugabo yarari ibintu byari bikomeye, ndetse abamurebaga n'abamwumvaga baramubwiraga ngo ngaho ongera uhanure twumve, baramubwiraga ngo noneho ongera uvuge ko Imana ivuze twumve. Icyo dukundiriye Imana ni Imana itagikangwa n'ibihe bibi umuntu arimo, ni Imana itagikangwa n'ibibazo umuntu afite, ni Imana idakangwa n'ahantu Satani yafungiraniye umuntu. Ndabizi neza hariho umugabo cyangwa umugore turiho tuvugana, hariho umukobwa n'umusore turiho tuvugana, hariho umusaza n'umukecuru turiho tuvugana, hariho umuryango turiho tuvugana, hariho abantu Imana irimo ivugana nabo bafite ahantu bafungiraniye. Ndagira ngo mbabwire ko gereza ni nyinshi, abantu benshi barimo, hari ahantu Satani yagufungiraniye, arakuboha, arakubwira ngo aha ntabwo uzahava, agushyira mu gikari, agushyira mu igunirasha, agukubita igitondo n'ikigoro, agukubita amanywa n'ijoro, hari inkoni arimo agukubitisha. Uribaza ngo ese koko nanjye aha ntahava? Ya urimo uratekereza ko byarangiye, ariko umva uko Uwiteka avugana nawe. Haleluya! Aravuze ngo ntabaza ndagutabara. Muri ibyo bibazo ufite ntabaza ndagutabara, muri izo ntambara ufite ntabaza, muri ayo madene ntabaza, muri ubwo burwayi ntabaza, muri ayo makuba ntabaza, muri ibyo bikugoye ntabaza, muri ibyo bigeragezo ntabaza, imiryango yaragutaye ntabaza, wabuze uwo watabaza,
wabuzwa wabwira uhamagaye ntakwitaba uhamagaye aragusuzugura ukunyuze waragukwepa nashaka ko ugaragara ko aba hari umuntu umenye ko mu mugira icyo mupfana itabasha kubesha Imana itaguta kuko udafite amafaranga niyivugana nawe muri iyo gereza Satani yagushyizemo aho hantu wumva ukene utagikeneye kubaho aho hantu wumva ushaka kwiyahura aho hantu wiyahuza urumogi aho hantu wiyahuza itabi aho hantu wiyahuza inzoga aho hantu urubyaro rwagutesheje umutwe aho hantu ubugumba bwagufungiraniye umva uko Imana ivuze halado bene sansegri iravuze ngo ntabaza abantu baragutaye abantu barakwibagiwe abantu baraguhunze nawe ubwawe wariyanze uribaza igitumye ubayeho Imana iravuze ngo ntabaza ndagutabara hariho ubutabazi hari ubutabazi yewe unyumva hari ubutabazi yewe ubabaye hari ubutabazi yewe urwaye hari ubutabazi kuri iyi tariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatatu hari ubutabazi kuri iyi saha hari ubutabazi dusomye Yeremiya 33 umurongo waho wa gatatu ibe n'umwuzuro ntucikwe hari ubutabazi Imana ivuganye nawe ni wowe Yeremiya wa munyamadene we ni wowe Yeremiya wowe urwaye ni wowe Yeremiya wowe wangumba we ni wowe Yeremiya ni wowe ufite ikibazo umva ko Imana ivuze iravuze ngo nabaza ndagutabara nabaza muri ibyo bibazo ufite biri mu rugo rwawe nabaza ndagutabara bantu baragutaye bantu barakwibagiwe wabuze hepfo no haruguru ugira icyarema yamara kukirema akagikomeza aravugana nawe ngo nabaza mama hari ubutabazi ndagira ngo nguhanurire nkubwire ngo hari ubutabazi Haleluya ndagira ngo nkubwire ngo hari ubutabazi ntabwo iyo ndwara izakwica ntabwo iyo kanseri yakwica ntabwo iyo sida yakwica ntabwo iyo diabete yakwica ariko mana yanjye wavuze ngo amen ntabwo icyo kigeragezo uzagihoramo ntabwo ayo madene uzayahoramo ntabwo uzapfa udashatse nk'uko abitekereza ntabwo uzagwa ku gasozi nk'uko babivuze hoya iyo ndwara urwaye yakira ayo maguru yakira uwo mugongo wakira iyo kanseri yakira iyo diabete yakira ubwo bugumba bwarangira iyo ndwara yo kuva yakira ubwo buremba bwakira iyo sima yakira nabaza ndagutabara hey nabaza wabuzwa watabaza ibintu byaranze umva uko Imana ivuze niyigira ikirema haleluya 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 hari njye narambura amaboko ngaha Imana icyubahiro nabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye nabaza ndagutabara hari ahantu ufungiraniye ni wowe mvugana nawe ni wowe mbwira wowe wabuze ibyiringiro wowe uvuga ngo noneho ndapfuye wowe uvuga ngo noneho birarangiye wowe uvuga ngo noneho amateka yanjye ararangiye Imana irakumanukiye muri icyo gitandurimo aho hantu wicaye Imana irakumanukiye imbaraga z'Imana zirakumanukiye Imana iragusuye Imana iraje izanywe no guhindura amateka iravuze ngo niyo igira ikirema kura ibindi wishingikirije kura imiryango wishingikirije kura abavandimwe wishingikirije twese turabafite twese dufite imiryango ikomeye twese dufite inshuti zikomeye ntabwo ziturusha turazifite ariko uwiteka iyo yakinze
na ukingura na kwambia yakinguye kandi urujya agenda rutwaye kugira ngo atazagira ugaruka karukinga. Iyi Imana ikinze nta muntu ukingura, iyi kinguye kandi urujya rarujyana kugira ngo atazagira n'umwanzu ugaruka karushyiraho. Reka ngusubiriremo aka kantu. Iyi Imana ikinze mwene wanyu uri mu mwanya runaka ntashobora kunyeganyeza urugi akura kumvise. Iyi ikinguye rero n'urugi igenda irujyanye, ehe, ivuganye na niyigira ikirema, yamara kukirema ikagikomeza, niyigiye kurema ibitari biriho, niyiremye ibitari bihari, niyiremye urubyaro mu nda ya, niyiremye guheka, niyikuyeho gukuramo inda za buri munsi, niyihaye umugabo w'agakiza, niyimukije kurara mu kabari, niyimukije uwo mwuka wo gusamba, niyimukije gutinga, niyigendere y'abana ba, niyigira ikirema. Bwira uwo muntu ngo ni Imana ikiremye, mubwire ngo kiraremetse muri iki gitondo. Ni Imana ikuraho kara, ni Imana ibohora ba, ni Imana ikura abantu mu rupfu ikabashyira mu buzima, ni Imana ikiza abantu ibyaha, ni Imana ikiza abantu gusambana. Umuntu ashobora kuba umusambanyi ariko ntiyaboha ikintu kitugituma usambana. Sorry, umuntu ashobora kuba umuntu wasamba akaba umuntu wanyoye inzoga, akaba umuntu wakuyemo inda akamubo, ariko Imana ntiyiboha ikigutera gusamba. Uribaza ngo none se pastor nanjye ko ndi umunyabyaha Imana yangirira neza? Iyaturokoye nawe yakuroko, iyatuvanye mu burayi nawe yagukurayo, iyadukije kunywa inzoga nawe yazigukiza. Haleluya! Iyadukuye hanze, iyadukuye muri ruhurura ikatugira abagabo, nawe yagukura muri ubwo buzima. Iyadukije kuburara nawe yabigukiza. Iyakije abandi kumwita nawe yabigukiza. Iravuze ngo niyo igira ikirema, yamara kukirema ikagikomeza. Ntabwo nzi gahunda wari ufite uyu munsi, ntabwo nzi ahantu watekereza kwirirwa uyu munsi. Uyu munsi wumva ko ugiye kwirirwa urya, ariko ndagira ngo ngukangure nkubwire ngo gutera intambwe kwa hari ikintu Imana igiye kurema. Umva uko ivuze. Iravuze ngo ntabaza ndagutaba, nawe ibintu byarakuyobeye. Uri muri Yehova ngo ariko nasengeye aho nahereye, ubundi byamariye iki? Komeza wiryama. Uko utunguwe no kunyumva hano uyu munsi utarubizi, uko utunguwe no kumvira ijambo, niko n'umugisha w'Imana ugiye kugutungura, niko n'igitangaza cy'Imana kigiye kugutungura.